Kugira ngo ntusanze n'ubundi nangiye kandi nari mbasuye nasubwa iki gihe kandi nari mbasuye kaho narengera uri kumva ntabwo ugize uduteguza pe gusa kubw'iyo mpamvu rero njyewe mba nifite nyinshi ziguruka z'ako kanya zihita ziva mu nzira rero ubwo uri kumva yigutane wari ugiye kujya mu duki hakujya umbwira nk'umushinga dore tururungano twajya tunajyana ari bya danje ndetse nk'ibabira nubwo nankubwiye ahubwo nagira ngo usabe agaserivisi ntari bro nimba bitakugoye nta yifegese ufitemo kugira ngo uyanemo singira buraruka ntabwo twigeze tubiganiraho ntabwo twitabiga ko ryica umubiri w'umuntu ntabwo ko ryangiza n'ibihaha ariko sinayo ukiri umusore mutoya wazaritse biriya bintu koko ese ivumbi ni cyo nyitiraga Babiloni ni uko tudasangira iryo tabi nicyo cyatumaga unyita Babiloni si ibyo ariko nawe nk'umuntu uba ugeze wumva ibintu kuba wakuramo nkangahe ukangura agafari ntabwo ari ibya danje tu wowe wantamo ibindi birego bikaza nyuma nabanje kugashyiraho sibyo ariko byibura uzampa akanya tuganire mana tuganira iki sawa mubyeyi ntabwo twabura ibyo tuganira ariko nyine akira icyo umutima ushanga amata aguranwa itabi ariko byibura akaba yaguranishije amata ntujye ugahita uguramo nka litiro y'amata ukanywa hari ikibazo byaba bigutwaye. Wewe, Daddy, ego bimeze neza. Oya babana twaravuganye ikibazo cyari gihari ni amatara ya hahandi ruguru ku kirombe ariko nabyo twarabitunganyije ubu ngubu ntabwo abayobozi bakiri kutugendaho cyane. Ntubizi se ko abantu baba bakeneye kubona? Hari hakenewe amatara ko kuri kariya kayira ka ruguru bambwiye yuko hashoboraga kuba hazamo agace k'amabandi kugira ngo nyine umutekano ukomeze kuba mwiza twahashira amatara. Oya ariko ujye unyizera papa, jya unyizera ibyo bintu byose mba nabikemuye. Ese ko nta wundi uhari? Umuhungu wawe se si umuzi? Oya akazi kameze neza ibintu byose mbyitayeho ndabikurikirana cyane. Ahubwo ubu urumva ko iyi milibari umuhaye ariyo wanyurira ukangiraho n'inama ngaho yinsubiza byibura byatuma uyu munsi utarimo ariko by the way nonese mbese ahubwo nese ko nshimye aho ugiye muri amafege yawe mvuze sorry kugiye nyaya muri gahunda zawe sister rani ngo byibange nimusoje uje gushaka nde nyine sister numve ko hari message nari mufitiye navuganye na wa mudogiteri kare nimba uje gushaka sister rero ongeraho bibe bibiri kugira ngo atoke ese uje gushaka sister ku mafaranga 1000 ngo hajye umugabo none se usigaye gucuruza na mushiki wawe so ndetse serivisi y'ifege mbese sister umuguranye bibiri usibye ibintu nk'ibyo ngibyo kuganira nabi ngaho zano urahita umumpa burundu nguhe bibiri nyine byuzuye ubwo sister urabumumpaye uraba utazi agaciro okay ntacyo ariko anyway ari muri salo ubwo nimba umushaka bari bumusanga ariko ntabwo uzajya uba umuntu umugabo nukazayoza witwaza ubu wari uje uzi ko waje wakivunjishije hari toni 80 toni 80 za gasegereti twari tugiye kuzohereza ndakeka nk'ejo nibwo amakamyo azaba ahagurutse. Izakugeraho mu byumweru 3 rwose mba nagerageje kudatinda kugira ngo akazi ntaza kukica nanjye ndabizi yuko Uba uri tayari ku mafaranga. Naha ibindi bimeze neza cyane rwose, ndabikurikirana. Usibye icyo kibazo cyari cyajemo, nta kindi kibazo gihari, kuko ibintu byose ubu ngubu nsigaye mba nibereye kuri terrain. Nta kibazo, ariko jya uvugana n'umuhungu wawe, dore jya ugerageza unamukangure, kuko nanjye ntamwibwirana njyenyine kazuba. Mu rugo tumeze neza, ahubwo wowe umeze neza aho ngaho? Daddy, ndagukumbuye pe, ndagukumbuye cyane. Ntacyo, kuko uzampemba neza, dore nanjye akazi kawe nako kacu k'umuryango mba nkitayeho. Ubwo mu gitondo ndahita ngohereza information zose, kubera ko ndakeka nibwo turi bubyohereze. Sawa sawa rero, merci, mugire umugoroba mwiza. Yego. Ahubwo ni uko motari muhaye amafaranga kuri telefone akambwira ko nta phone afite. None se nyine mbwira. Nakubwiye yuko ari muri salo. Mbese utangiye kumbwira nabi. Salo yacu ntuzahire. Uraza ryari se? Ubu se ubwo noneho utangiye kujya papa Ay, Jinga. it's okay, nakubaza nese niga nawe sinagusuye man, ntitwanaganira. Sister ari muri salo, si uje kureba se ahubwo ari njyewe? Oya, nje kubareba mwese mwese mu nshuti zanjye. Babarangira ifegura yampaye, njye kwishakira izindi boro nza gukomeza. Fresh nabi. Blessings. Oh. Meze neza, ndishimye kongera kukumva. Oh, nanjye ndabyishimiye cyane. Urasa neza nk'umuntu wagira ngo wakize ntabwo bwawe bwawe burwaye. Oya, ni uko nyine mu gitondo ni papa yindebeye, arambwira ngo nambare iyi. Najyaga mfata iyo mbonye. Ni nziza. Nshya yakwambitse neza rwose, urasa neza. Isute. Ndi kumva Oh, ntahari irayizi. None akantu. se umwenda waguze waba utawuzi? Ntabwo ari njyewe. Moderi uko imeze? Iyi, ndi kumva ko hano hari akantu. Ariko ikara ntabwo nyizi. Iri bara baryita gute? Ni agashokora. Oh, ni keza ibyo ari byo byose. Ni agashokora karasa neza. Murakoze. Nanjye rero wumve ko naniriwe mu rugo, ariko ndavuga ati byo reka ndebe ko nahaca ndebe ukuntu umeze. Wanyweye imiti se? Yego, nayinyweye mu gitondo. Mu gitondo wayinyoye? Okay, perfect. Wowe se amakuru? Nanjye amakuru ni meza. Meze neza, ndashima Imana. Sha mba numva mfite amatsiko yo kukubona nyine, mba numva uvuga neza. Ngize chance nakubona. Ngucire mu mayange ukuntu nsa. Ego. Umbwire n'ukuntu wambaye. Mbwire n'ukuntu nambaye. Okay. Ndi umusore w'igikara mugufiya. Nta n'ubwanwa ngira. Urambeshya. Ntabwo nkubeshya. Ntabwo uri mugufi. Ushingiye ku ki? Cya gihe sinabwo naguhobeye nkumva uri muremure, ufite n'amatuza. Yego. Kumpobera rimwe gusa wahise wumva ufite n'amatuza. Waribeshya rero uzatungurwa. Kangukoreho numve ko ndi Oya. bubyumve se. Ahubwo se umva nkubwire. Hari umuntu ujya ubasha kukwibutsa igihe wanywereye imiti? N'igihe ugomba kwifata mu gihe cya nyacyo. Nyine nk'iyo papa ahari, hari igihe abinyibutsa, ariko aba hano gake cyane gashoboka. Inshuro nyinshi ndabyiyibutsa, ubundi kuko nyine ntabwo njya mbasha kureba ngo isaha ngo ni sangahe. Igihe mbyukiye cyangwa mbyibukiye mpita nyinywa. Okay, none se wanyemereye ukampa contact yawe, byibura nkajya nkwibutsa igihe ufatira imiti? Ni sawa cyane, ni umugisha. Naba ngize amahirwe nyine kubona umuntu uzajya ubinyibutsa. Perfect. Uzi ko nari nibagiwe, nari ngiye kuyiguha ngo uyandike. Sorry. 07. 8. 3 4 2. 3 4 2. Washishikaye rero, uri kumubwira ibiki? Seruka, kuri kunuka ibitabi bite wamvuye hejuru? Njye ndi kunuka. Nese n'ibiki umaze kunywa? Basi nujya uva hanze uvuye kunywa ibyo bintu, ujye uca mu gikari, ugende wikorera amasuku, ubundi ugaruke mu bantu. Si byo se? Kuri iyi nshuro ndimo ndanuka. Wowe se ntabwo uri kwinukira? Ahubwo wenda reka ngendeke kwivugana. Ubu we nturi kwinukira? Ninukira se ndi umusarani? Yaba wari n'umusarani, ibaze ko wigize umusarani kandi Aba uri buretse ubundi wowe, ehe, we ko urumva yuko kuba wampaye ifege bihagije gusa bihita biguha uburenganzira bwo guhita ukaba ino nzu yose? Ninde wakubwiye ngo uze gutereta mushiki wanjye? Eh? Si ikibazo cyawe kumutereta. Watuje. Usanze ndi kumutereta? Usanze biri kujya gute? Si umushuti wanjye usanzwe. Ubwo wamufatanye rero kubw'uburwayi afite, uhita wipanga akazi. Stop, hita uva hejuru ugende. Eh? Ndavuze ngo ihute, genda, ariko ntukajya uza buri gihe. Sister, ndutisha kino. None se buri gihe uzajya uza utukana, uvuga nabi? Uribuka ibintu umaze iminsi ubwira papa? Urabyibuka? Uribuka ejo ukuntu wantutse? None uje no gutuka umuntu w'umushyitsi. Haguruka ugende basi bwa rimwe nyubaha. Okay, kiragiye. Sorry rata, ntabwo nari nzi ko ari buze kubwira nabi. Nawe biraka, ntabwo nifuza kuba muri uyu muntu. Meze neza bose. Ko ndeba wagira ngo hari ikibazo? Oya. Nuko nari nyuze hano maje kubyuka, nta kindi kibazo. Ariko se uracyaryama ukabishobora? Hari umuntu ukiryama? Turaryama twageze ku kigo, ku gituma dushobora kuryama, ntabwo ukwiye kuba uryama. Nuduhaye twari twankubise ngo agacuho gakeya. Narakubwiye, ni nayo mpamvu rimwe na rimwe unanyicira akazi, ugasanga bizinesi zanjye ziri hagati yanjye nawe, ntabwo ibintu bimwe bibagenda neza kubera icyo kintu, ugafata amahaye, ugafata ibyawe kabisa, ni hatari. Ariko ubu ngubu meze neza bose. Niba ubonye akanya ruhuka, ibintu byawe byo kuzajya uvanga ibiyayuramutwe n'akazi ntabwo byaza kuvamo. Okay, hari ibyo nshaka kukubwira. Hari ibiro 30 by'urumogi mfite. Hari imari nshaka kujya kunzanira muri Congo. Ibiro 30 by'urumogi. Bari njye ujya kubizana? Aho ugomba kujya kubizana. Si ubundi butari tayari, akazi uragakora cyangwa gahunda? Wow, urabizi, urabizi. Ariko before kugira ngo ubizi n'ubundi usanzwe ubizi. Yego. Cyane. Oya, ntabwo ari cyane. Okay. Reka tubone. 2, 3, 4, 5. Si wambeshye ngo uri mugufi ndagufasha. No. Mbese ngareba ukuntu ureshya. Oya, ibyumva. Ndimo ndabyumva. Tukaza gukomeza kugenda n'ubundi. Okay. Tugasubiramo. 1, 2, 3, 4. Lucas. Ugomba ugakora. Ese boss, ibyo biro 30 katari njye njyenyine ukoresha, ni ukubera icyo ari njye wahisemo koko? Ibibazo byawe kabisa, siyo mpamvu mba nkubwira gukorana nawe ni ibintu bigoye, ariko igituma nahisemo ko ari wowe ujya kugakora ako kazi, ndashaka kumvamo ideni. Nta bundi rega buryo nakwishyuza, wabona se unyishyuye iki? So niba utabasha kunyishyura rero mu buryo bufatika, reka ngukoreshe akazi nyine, urahitamo ujye gukora akazi. Uremera gukora ibyo nkubwiye kandi ukabikora neza, cyangwa mu kimwe ideni ryanjye ukaryishyura. Polisi iramutse imfashe koko, ko harimo urugendo runini kuva hano ujya kuruzana, ikindi ko bakajije umutekano koko. Ubu nta kandi kazi wampa koko nkagurisha ubundi buryo kugira ngo nkwishyuremo ideni. Ahubwo icyo ugomba kumenya, ntukore ikosa ry'uko polisi ibyivangamo. Kora ibishoboka byose ntihagire ikintu kimwe polisi imenya. Sinshaka ko polisi imyivangira mu kazi. Ese ubwo iramutse ibifashe? Papa Sera wakwihangana ntugire ikintu uvuga. Nakubaje wowe ngo urinde umbereye mu nzu iruhande rw'umukobwa wanjye. Papa please, basi reka ngiye nkubwire. Zera. Kandi polisi nagufasha ntiwakora ikosa ryo kumvuga. Icyo cyo ukimara kumvuga ntamenye ikigukubise. Icyaba cyiza rero mu rwego rwo kwikingira no kugira ngo akazi kacu kagende neza, kandi nawe biguhereze sekirite, kandi binakuvana kuri pressure yo guhora ndi kukwishyuza. Setinga akazi kawe, urebe uburyo ujya gukora ako kazi mu buryo burimo ubwenge kandi mu buryo bwihuse. Hanyuma nongereze umuzigo aha ngaha, sha ideni ryanjye nawe uraba urigabanyijeho pe. Hari abasigaye aka gatoya. Ntabwo rero rirangiye. Oya nta kurangira, hasigaye akantu gato cyane ubona ko turareba ukundi kuntu kagomba gushiramo. Sibyumvikanye? Sibyumvikanye? So mu gitondo ndaguha imodoka mugomba kujyana, hanyuma ugende ujye kureba, kandi ugomba kumekinga sure neza ko ibiro byuzuye. Rega reka nkubwire ikintu kimwe, hari business idasaba kugira ubwoba cyangwa kuzanamo imikino. Ukwizanyemo imikino urapfa. Ibi bintu, iyi ni business ibi hagati y'ubuzima no kubaho no gupfa. So, iyo ubizanyemo ubwoba cyangwa ukabazanamo ibintu by'imikino, ni wowe uri kuri teresi njye uburiyo. Ibyo ndabizi, sinubwa mbikoze, ariko nuko muri iki gihe wenda bakajije umutekano cyane pe. Wongeye ko ukoresha ubwenge polisi ntikubona. Siko yemeza. Sawa. Yitonda kohereza umushoferi wagura imodoka igenda. Nakubwiye ngo gerageza ntugire ikintu uvuga. Ikindi kandi icara. Duha umwanya wicare. Oya papa ntabwo ndi bwicare pe. Zera ndakubwiye ngo duha umwanya wicare. Zera nta kibazo wakacara. Oya ntabwo nginje papa, ntabwo mwavugana si basi mpagaze aha ngaha. Biriya bitwaye iki? None se ngiye kuba ndi kubwira ngo wicare nuko nyubeye ko dushobora kuvuga ntuhagaze aha ngaha. Wicara mu ntebe ya nta kibazo. Papa oya muvugane mpagaze njye ntabwo. Papa oya reka ariko muvugane ndi hano, none se undi bigutwaye iki n'ibiki by'ibanga mugiye kuvuga? Ntabwo ndi bugende. Okay. Tuvuganira hanze. Oya papa muvugane numva noneho basi nanjye nimba unkunda cyangwa uri papa wanjye. Ibyo navuze wabyumvise. Yego byumvikana. Oya umva ntabwo uri gusohoka. Zera mbabarira. Oya ariko. Usuzugura papa wawe. Manjye papa wanjye ndamuzi ariko ashobora no kukugirira nabi. Oya nta kibazo. Oya na oya. Zera mbabarira hasi mbabarira. Oya ariko ese wajya wumva ibintu ndi kuvuga. Nganire na papa wawe ni umuntu mukuru reka mwubahe. Papa wanjye ndamuzi, njye ntabwo ndi butume usohoka hano cyangwa mfata tujyane. Zera ntacyo ari bumva. Oya reka tujyane ngaho mfata Zera tugende. humura. Ngaho reka mufate mwari. Uretse. Okay tugende. Ngaho bitonde. Zera ihangane nta kintu kiri bube. Waretse kugenda wenyine. Ahubwo uri gutuma ngaragaza nk'agasuzuguro kandi yampamagaye reka mvuga nawe mbabarira please. Nubona agiye kukugirira nabi utuma amagara, sibyo? Humura nta kibazo. Sibyo?